Mugora mwiza kuri mwe mwese mudukurikiye tubekaze ku makuru iteganya gihe mutegurirwa n'ikigo cy'u Rwanda gishinzwe ubumenyi bw'ikirere Meteo Rwanda mukaba mugiye kwezwa nanjye mukazarukundo Clarisse tujye gutangira tubagezaho byaranze ikirere cy'uyu munsi turebe umunsi w'ejo ikirere kizirirwa cyitwaye ndetse turebe no mu minsi itanu iri imbere. Uyu munsi rero ikirere cyaranzwe n'umucyo mu gihugu hose kuva masaha mu gitondo kugera ku gicamunsi. Ku munsi w'ejo mu masaha ku gicamunsi nta mvura iteganyijwe mu turere twose tw'igihugu. Mu masaha mu gitondo ku munsi w'ejo mu ntara y'Amajyepfo hateganyijwe ibihe by'umucyo kimwe no mu bice byo mu burengerazuba. Nta mvura ihateganyijwe ndetse n'igipimo cy'ubushyuhe kirakate ya degrés Celsius 12 ndetse na degrés Celsius 16. Nyabihu niza bikonje mu burengerazuba izapimirwamo degrés Celsius 12. Naho mu majyaruguru naho hateganyijwe ibihe by'umucyo n'igipimo cy'ubushyuhe kirakate ya degrés Celsius 16 ndetse na 14. Musanze na Burera ni waza bakonje mu majyaruguru hazapimirwa degrés Celsius 16. Mu bice byo mu burasirazuba hateganyijwe ibihe by'ibicu bitazatanga imvura ndetse igipimo cy'ubushyuhe kiragata degrés Celsius 15 ndetse na 17. Reka dukomeze tubagezaho ibizaranga umujyi wa Kigali. Mu mujyi wa Kigali masaha mu gitondo hateganyijwe ibihe by'umucyo n'igipimo cy'ubushyuhe kizagera kuri degrés Celsius 16. Mu masaha rero yo ku gicamunsi mu ntara y'Amajyepfo nta mvura ihateganyijwe igipimo cyabo cy'ubushyuhe kigera kuri degrés Celsius 24 ndetse na 26. Mu bice byo mu burengerazuba naho nta mvura ihateganyijwe amasaha yo ku gicamunsi igipimo cyaho cy'ubushyuhe kiragata degrés Celsius 22 ndetse na 27. Mu majyaruguru nta mvura ihateganyijwe hateganyijwe igipimo kiragata degrés Celsius 21 ndetse na 25. Mu bice byo mu burasirazuba mu karere ka Nyagatare ndetse na Gatsibo niho hateganyijwe igipimo cy'ubushyuhe cyo hejuru cya degrés Celsius 29. Naho mu mujyi wa Kigali hateganyijwe ibihe by'umucyo n'igipimo cy'ubushyuhe cya 27. Mu minsi itanu iri imbere kuva ku munsi w'ejo mu kirere cy'u Rwanda hateganyijwemo ibihe by'umucyo. Bivuge ko ahenshi mu gihugu nta mvura iteganyijwe kuzaboneka mo. Reka dukomeze tubagezaho igihe izuba rizarasira ku munsi w'ejo ndetse n'igihe izuba rizarengera. Izuba riteganyijwe kurasa saa 11:54 za mu gitondo rirenge saa 12:02 za nimugoroba. Mwakoze kudukurikira, mugira umugoroba mwiza.